Barbara Teta ni nayo mazina yawe ukoresha mu buhanzi? Amazina yawe y'ubuhanzi ni ayahe? Babo. Babo. Yeah. Babo, ufite indirimbo zingahe? Indirimbo ebyiri. Nasohoye indirimbo imwe, iyindi icyari muri studio. Indi icyari muri studio. Izo ebyiri zitwa ngo iki? Imwe yitwa That's My Life, iyindi yitwa Rwagasabo. Rwagasabo. Ntabwo ndi umuzungu, ni umwetizi. Ubanza umunyarwanda n'umudage. So, yeah. Hagati y'ababyeyi bawe babiri, ninde w'umunyarwanda? Ni papa cyangwa ni mama? Mama wanjye. Mama wawe niwe munyarwanda. Uba hano mu Rwanda cyangwa uba mu Budage? Baramba mu Budage. Uba mu Budage. Mu Budage ukora iki? Yiga, ngakina umupira, byose. Wiga mu wa kangahe? Mu wa karindwi. Mu wa karindwi. Ubu ngubu umaze igihe kingana iki uje mu Rwanda? One month. One month. Umaze ukwezi kumwe uri mu Rwanda. Niho wakoreye izo ndirimbo zawe? Niyo nakoreye indirimbo zawe. Wazikoreye ahagana he? Muri Umoja Records. Muri Umoja Record. Umoja Record niyo ifite video? Ni iyihe? That's My Life. That's My Life niyo ifite video. Naho iyo yindi? Tuzatangira ejo gukora video y'iyo ndirimbo y'Ikinyarwanda. Ni abantu baba ahandi hantu baze ngo dufatanye kwiteza imbere ry'u Rwanda, so barimo kohereza message ya diaspora. Muri make wowe ukunda u Rwanda nk'umunyarwanda, wumva n'undi munyarwanda wese yaza agateza u Rwanda imbere, igihugu cye. Yego, arabikunda cyane, niho navukiye. Wavukiye mu Rwanda, ntabwo wavukiye mu Budage? Okay. None nk'ubu ngubu mu muziki wawe umaze gusohora indirimbo ebyiri, harimo imwe y'Ikinyarwanda n'indi y'Ikidage. None se ni iki uzakora kugira ngo iyo ndirimbo yawe y'Ikidage na hano mu Rwanda babashe kuba bayumva ndetse banayikunde? Okay, ni indirimbo yonyine yanditse y'Ikidage. Izindi nzazandika mu Cyongereza cyangwa mu Kinyarwanda. But y'Ikidage nashatse gushima family, kubera family yanjye yose ntabwo izi Ikinyarwanda. So nashimira mukwe cyane na papa. Papa wanjye ntabwo yumva Ikinyarwanda, mu Kidage. That's why nigishije mu Kidage. None ko bigaragara ko ukiri umwana mutoya, kandi kugira ngo ukore umuziki uri umwana, cyangwa se no kugira ngo ujye mu muziki, hari ibintu bisaba ubushobozi, bisaba amafaranga. Ese wowe ubifashwamo nande kugira ngo usohore indirimbo? Nk'ubu ngubu twari tugusanze hariya hirya uri kuri studio. Ese ninde ubigufashamo? Ni ababyeyi banjye. Ababyeyi bawe nibo bagufasha. Se Teta, uri umwana w'umukobwa, ufite imyaka ingahe? 14. 14. Ku myaka 14 kubona umwana w'umukobwa uri mu muziki ni ibintu bidasanzwe cyane aha ngaha mu Rwanda. Ese ubona imyitwarire yawe, uburyo ugenda uhuramo n'abandi bahanzi n'ibishya, ubona nta kintu byabangamiraho ku buzima bwawe nk'umwana w'umukobwa? Oya. Biranshimisha kubera niyo hobby yanjye. Niyo? Niyo hobby yanjye. Wowe ubona ari icyo uzakora kugira ngo nawe ntube nk'abo ngabo? Njye numva ababyeyi banjye. Icyo ababyeyi banjye bambuza, bazi impamvu barimo kubimbuza. Iyo ababyeyi banjye bambwira ngo ibyo ntabwo ari byiza, baba bafite impamvu atari byiza. Ibyo ntabwo nanabijyamo. Byambara gusa ntabwo meze n'uwo muntu. Abandi bantu byemeze n'uwundi muntu njyenyine, nta wundi muntu umeze nanjye. So, muri ibyo byose ntabyo najyamo. Wavuze yuko ukina na football. Ese football na muzika ubifatanya ute? Umwanya wa byose. Ni iki uha agaciro cyane? Byose bihaye agaciro kubera byose mbizi cyane. So, None wumva nk'ubu ngubu ari mu umuziki, wenda umuziki uramutse uguhiriye cyane na football ikaguhira, ni iki wahitamo? Byose nabihitamo kubera n'Imana wayampaye. Oya, uhisemo kimwe kimwe. Nahitamo imiziki. Wahitamo umuziki. Uradukubitira acapella Mu ndirimbo, twumve imwe mu ndirimbo imwe mu yawe. ndirimbo yawe ukunda. Ndaririmba ikidage. Ikidage, okay, come on. Mein Vater gibt mir alles, was ich brauch, seit ich klein bin, bis ich älter bin. Mein Vater gibt mir alles, was ich brauch, seit ich klein bin, bis ich älter bin. Meine Großmutter, mein Großvater, mein Bruder und meine Freunde. That's my life. Ndimo kuvuga ko papa wanjye icyo nkeneye kuva nkikiri umwaka kamuzi na n'inshuti zanjye zo ziri hafi na mukuru wanjye na muzehe, iyo mbabaye ko banyumva bakanshimisha. Na brother wanjye ko ari mu nshuti wanjye cyane, atari musaza wanjye gusa, aba ari inshuti yanjye cyane, mubwira ibintu byose. Iyo mfite akababaro namubwira, nanjye nakubimubwira. Ubwo bwose ni Ndamushimira kandi gusa urebe ye u Rwanda, Rwanda rw'Agasabo, Rwanda rw'Abanyarwanda, hehe, ruragendwa amanywa ndetse nijoro. Harya uririmba iyihe njyana? Pop na hip hop. Pop na hip hop? Yeah. Uririmba na hip hop? Meine Mutter gibt mir alles, was ich will. Mein Vater gibt mir alles, was ich brauche. Deswegen ist mein Vater mein Held, weil er mir immer Lösung gibt, wenn ich Lösung brauche. Meine Mutter sagt zu mir, ich bin eine kleine Babe, obwohl ich 14 bin. Mein Vater nennt mich eine kleine Bad oder Prinzessin. Mein Großer ist jeden Tag, wenn es mir nicht gut geht. Mein Bruder sagt zu mir, wenn ich Probleme habe, soll ich zu ihm gehen. Okay, murakoze cyane papa.